numusore uvuga ko yitwa Nibizi ukomoka mu karere ka Musanze ni mu ntara y'Amajyaruguru ariko asanzwe akora akazi aho akora mu ifamu yitwa Joseph Ntibanyendera iherereye mu murenge wa Jabana mu karere ka Gasabo. Uyu musore yafashwe mu masasa ine z'ijoro ryo ku cyumweru rishyira kuri uyu wa mbere yibye ihene aho yarayivanye mu murenge wa Jabana afatwa yijyanye mu murenge wa Gisozi ho mu karere ka Gasabo. Birakekwa ko ngo yaragiye kuyigurishirizayo ku mugabo witwa Filemo nk'uko aganira n'umunyamakuru wa BTN muri iri joro yabivugaga ariko asa n'ubudedemanga. Ubundi ngemba ku Gisozi iwacu ni Musanze na ku Gisozi niho nakoreraga nyine bosi niho yari afite ifamu y'ingurube tuza naje mukorera tumaranye imyaka ine. Ingurube hari ku Gisozi mu gishanga barazirukana ngo mu bishanga ngo nago bemerewe kororeramo tujya gukodeshije abantu aho ngaho kwa bugingo. Ingurube ziri mu Jabana ndavuga ati noneho reka nyijyane ubwo akazi karangiye mbo n'igihe ngarukire. Turi saa yine zishigaje ibiri. Bavuze ko ari saa yine zishigaje ibiri ubu ngubu. Saa yine karuko bamfashe hano mpamaze umwanya simba nanahindukiye natashye. Hagenwe ko umuturage saa tatu agomba kuba yageze mu rugo. None turisangaye ubu ngubu saa tatu zarenze. Ntabwo nabarwanyije, ntabwo ndi kubarushya. Ntabwo nabarwanyije, sindi kubarushya. Nisisize abantu akagari ntabwo nkazi rwose. Tuhamaze amezi atatu nababwiza ukuri. Aho mukeye aravuga ni mu kagari ka Kamatamu. Yewe Kamatamu ku kiraro aho ngaho dukodesha kwa bugingo ku biraro bya bugingo. Karuko bamfashe hano mpamaze umwanya simba nanahindukiye natashye. Hagenwe ko umuturage saa tatu agomba kuba yageze mu rugo. Ntabwo nabarwanyije, ntabwo ndi kubarushya. Aho twororera ingurube yabaga ku kiraro rwose ntabwo nababeshye. Ntibanyendera Joseph iri kuri simukadi telefone. Uwo musaza kwa ituru kumwe telefone yanjye niwo nayo niwe uyitwara. Ubundi ngemba ku Gisozi iwacu ni Musanze na ku Gisozi niho nakoreraga nyine bosi niho yari afite ifamu y'ingurube tuza naje mukorera tumaranye imyaka ine. Ingurube hari ku Gisozi mu gishanga barazirukana ngo mu bishanga ngo nago bemerewe kororeramo tujya gukodeshije abantu aho ngaho kwa bugingo. Ingurube ziri ku ruhande rw'abanyerondo babanza kugira icyo batangariza itangazamakuru. Bo bakimara kumuta muri yombi bahise bamwambura iyi hene bamushorerana nayo. Ubundi bavuga ko bagiye kumusubiza iwabo ariko babanje kumugeza mu nzego z'ubuyobozi. Tunyuze hano ngeze hari imbere tubona badutangwe baravuga ati mugaruke n'iyo hene. Iyo hene muyikuye hehe? Babwira ahantu iturutse ati iyi hene ntabwo nta makuru twamenya niba mutayibye. Nimube mwicaye hano ngaha tumaze tumenya iby'iyi hene. Ngo nanjye naje nicara hano ntabwo nabarwanyije n'uwo musaza twari turi kumwe. Igeze aho tuhamaze akanya bambwiye uwo musaza ati mbese wamaha igiceri mwajya kugura umuneke hariya. Baravuga ati ntabwo wagenda ahubwo wige muhunda. Yarazikuramahirya n'ufite telefone yanjye n'uwo musaza ngo ndazimuhereze ngo nabazifashe kubera ko njye bari banze ko njya kugura umuneke ajya kunzanira uwo muneke abawunganire awumereje aravuga ngo jya kunzanira n'akarindazi yaciye hano. Ihene kwa Simo bamwita Nsengimba Simo. Nimero ya telefone nta na telefone afite. Urugo rwabo rubamo abaturage bangahe? Rubamo harimo afite abana batanu abakobwa batatu n'abahungu. Mugura firme itwande.
Ibyo kusa. Ibyo kusa rwose. Ibyo kusa mfite na n'umuntu. Ngai, ikosa wakoze ni iri? Ikosa nakoze ni ibyo kuba ntayijyanye hakiri kare. Nkaba nyijyanye byinshi. Ariyo mpamvu ntihagaze hano. Iyo mba nanjye nayijyanye ku manwa, mba nayigejejeyo. Ari amahoro. Wasagariwe noneho? Wasagariwe? Ntabwo nasagarariwe. Kugenda nijoro nyine kandi ufite ikintu cy'itungo uba utakijyanye kare, ntabwo wasagarariwe. Ibizi Jean Bosco. Iki kibazo cyo kwiba amatungo kije gikurikira bamwe mu banyonzi bavugaga ko ngo hatagize igikorwa kugira ngo nabe bave mu muhanda, nabo ngo mu minsi mike bazafatwa biba, none hatangiye gufatwa abandi bakoraga imirimo inatandukanye bo batakumiriwe. Ni inkuru ya Janvier Semigabo mu ijwi rya Serese na yurisha amaboko BTN TV.